ni ngombwa ngo isoko ribaye ryihariwe n'icyo gice cy'abantu bakuze gusa rwarubyirukoze ubwo ruzasigaye isoko mbihamye cyane kuko urebye igihe bakoze bizinesi ahubwo ntizanagendwa kuko ntabwo bafite fasiriti nk'izo dufite uyu munsi abakobwa batanga amafaranga ni ababa baragumiwe nyine urukundo iyo rurimo wayatanga ni ayo twaye tuhatanga ngombwa ariko tuzayatanga bashumva mureke tugane nshinge bahaye ijambo ze nshinge bahaye ijambo ze nshinge bahaye mwari kure kajya nkasobanura mwari kure kajya nkasobanura ebuye mu nyuma nkarambye mwari gufata umwanya mwine mjye ariko mfata ufite umwanya wo kuvuga mureke mvuga byose ubisanga mu kiganiro amahumbezi kuri radiyo rwanda Visu, neza wa neza ko twamaze kwinjira mu gice cya kabiri cy'ikiganiro amahumbezi ni igice cyo kungurana ibitekerezo cyangwa kujya impaka ku ngingo zitandukanye kuri uyu munsi tugarutse mu muziki wo kuramya no guhimbaza imana ni umuziki uri kugenda uzamuka cyane ni umuziki kandi ukoreshwa aho dusengera nawe aho usengera akenshi uyu muziki urahakoreshwa ndetse umara n'igihe kinini uri gukoreshwa ugufasha mu kuramya no guhimbaza imana abahanzi Bolo uko bukeye n'uko bwije baravuka bakazamuka amakorari nayo nuko n'amatsinda muri rusange akora uyu muziki wo kuramya no guhimbaza imana nubwo bimeze gutya ariko harabavuga ko abakora uyu muziki badakwiye kubyaza amafaranga cyangwa kukora nka business abandi bakavuga ko kukora nka business cyangwa se kugira ngo ugire icyo ukubyarira ntacyo bitwaye ese mu by'ukuri gukora umuziki wa gospel ushaka amafaranga nubuyobe bihabanye n'amahame eh, ya Bibiliya bihabanye se n'amahame y'amatorero hano mu rwanda iyi ngingo niyo tugiye kuganiraho hamwe n'abatumirwa dufite hano muri studio mu batumirwa dufite turi kumwe na pasiteri desire Habyarimana akaba ari umu ndetse akaba n'umuyobozi w'urubuga agakiza tubahaye ikaze twishimiye kongera kubana namwe muri iki kiganiro yego hanyuma turi kumwe kandi na n'akari jabo isa akaba ari umunyamakuru ukurikirana ibintu bya goospo abimazemo igihe isa nawe tuguhaye ikaze murakoze icya neza hanyuma kandi turi kumwe n'uwitonze keremantine eke eyitonze akaba ari umuririmbyi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza imana nawe tuguhaye ikaze murakoze ngira ngo twajyaga tukwakira nk'umutimirwa wihariye ariko uyu munsi nibwo bwa mbere uje muri iki gice cyo kungurana ibitekerezo mu gutangira reka dutangirane na pasiteri de gusa nkubwire ko wowe udukurikije ushobora kuduha igitekerezo cyawe binyuze ku mbuga nkoranyambaga zacu hari ipaji yacu ya facebook ni radiyo rwanda hari instagram yacu ni radiyo rwanda hose ushobora kunyura ukaduha igitekerezo iki ni ikibazo rusange kuri mwese gukora umuziki wa go ushaka amafaranga ni ubuyobe pasiteri de ntabwo twahita tubyita ubuyobe ariko nanone ntabwo ari byo

bose nta cyaha bafite reka ngaruke kwa desire watangiye bivuga ko ntabwo ari byo kubera icyo atari byo ntabwo ari byo kuko nta muntu ukwiye gucuruza yihisha inyuma y'imana y'ibyimana twaherewe ubuntu dukwiye gutangira ubundi hanyuma umugisha uvuyemo ushobora kugutunga ndabyemera ariko ntabwo ukwiye kubikora nk'ubucuruzi iyo iyo byiswe ubucuruzi biba bifite ushobora kwisanisha nk'uko isoko rimeze ukaba wakora amakosa amwe n'amwe bitewe n'uko ushaka gucuruza rero ntabwo ntabwo ducira urubanza ababikora ariko akenshi bizana bizane isura itari nziza kuri gosipo iyihe isura itari nziza kuri gosipo iyihe abantu babi kubera babihahisha bakora amakosa menshi bakora amakosa menshi mu musengero hari abantu ntange nk'urugero rumwe hari abantu bahora bahindagura amatorero buri munsi bitewe n'aho bamuha menshi uyu munsi akaririmba hano ejo akarimba ahandi ejo akaririmba ahandi bitewe n'ibiciro bamwishyura wahamagara umuhanzi aje kuririmba mu rusengero mukabanza kumvikana ayo mushira kuri konti bagiye babidukora inshuro nyinshi mu by'ukuri rimwe ugasanga bahanitse ibiciro ku buryo ubona butari butari bukwiriye ingenekereza rero ko iyo umuntu akora akazi ke neza ashobora guha kubona umugisha ariko iyo byizwa ubucuruzi biba bifasha indi, indi, indi sura cyangwa se indi ntera mm. uh, ni pasiter desiri ati ni ikibazo gikomeye cyane cyane ko ngo mwaherewe ubuntu mugomba namwe gutangira ubundi tonzi nk'umuhanzi wemera ko mwaherewe ubuntu mugomba gutangira ubundi byaterwa <laughs> ntekereza ko ibyo pasite avuze mbo hari ibyo ntimberanye nawe nibyo ntimberanye nawe kuko nzi ko afite webusayiti cyangwa se n'ijambo ry'imana ririya nzi ko ayigura iyo agiye ku isoko mbo kuri ngewe numva ikintu cyose gikozwe neza umuntu akimakaza indangagaciro ari ubikora nk'ubucuruzi ntekereza ko natanga wenda nk'urugero imana ishobora guha umuntu ijishurirwa yo gukora umuti kandi atari atarwaye umuntu ashobora kuvumbura umuti wenda uvura igifu kandi atarwaye igifu wa muti ukazafasha abantu so nekeza yuko umuntu ashobora kuba yagira indirimbo gosipo ni inkuru nziza akaba yayiririmba wowe wenda ibintu ari kuririmba kuri wowe wenda nuko abantu bakunda gufata wenda umuhanzi bakamuha burandi ya cac kurusha icyo akora

ari mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'ibifatika no mu buryo wenda bw'imibereho ariko wenda hari ababikora kubera ko wenda ari mishoni barahamagawe ariko kenshi bakana wabona umuhamagara ugasanga

natwe dufite ababyeyi babapasiteri ariko barahembwa ese wamuririmbyi we wahamagawe we azabahwati kko agomba kuba mu nzu agomba kwideprasa agomba kwiga agomba kwambara ese kandi ijambo ryaatubwira ngo impano y'umuntu bamwe yahaye impano yo kubwiriza abandi bayo kumenyekanisha bandib wahawe impano yo kuririmba kucy ahoterwawe yayikoresha n nko kwiyubaka bikaba icyaha kandi undi ayikoresha abwiriza kandi ikamuha ibifatika pasiteri ntabwazo nsubize ikibazo ku ni ikibazo nanjye nari bugereho ugereho urakoze ntabwo ntabwo nemeranywa n'abapasiteri badafasha abaririmbyi babo ntibishoboka nanone ko wategura igiterane ngo hazabure umubije wo muririmbyi sinzi niba niba bibaho haba habayeho kwikunda ukabije ariko niba itorero rigiye gukora igiterane umuririmbyi bamugenera kimwe n'uko bagenera umuvugabutumwa ari buze kwigisha niba ari mu mahanga bamuraza muri hoteli hamwe n'abandi ariko hari imvugo igezweho ivuga ngo no novoise iyo rero ni mbese bigeze ni ubucuruzi kuruta uko ari ivugabutumwa abahanzi bo babigize ubucuruzi kurusha uko ari ivugabutumwa ntekereza ko aba pasiteri ntabwo dufite bishyuza muri ubwo buryo rero ntekereza ko gucuruza ni byiza ariko hariye nyine uvuge ko ucuruza ukora ibintu bituma ucuruza ariko apana gucuruza wihishe inyuma y'ibyo wita ivugabutumwa ntekereza ko weruye ukabyita ubucuruzi ntacyo byaba bitwaye ugakora ibintu bisa n'ibyo ucuruza ariko iyo bigeze ku gihe ntacyo byaba bitwaye ariko babuze kutabyemera iyo tuvuze ubucuruzi ntabwo wacuruza wihishe inyuma y'imana tekereza reba abapasiteri bose bavuze ati kwinjira muri cac ni amafaranga turabwiriza ari uko mutanze amafaranga mutekereza ko byaba bifite isura imeze ite tekereza ko abaririmbyi bakwiye kumva ko impano yabo bakwiye kuyikoresha nk'umuhamagaro hanyuma abapasiteri nabo batabafata neza bakikosora birashoboka ko bariho abadafata neza baririmbyi babo njye ntekereza ko mu rusengero nyobora niba harimo umuhanzi nkwiye kumuzamura nkamufasha dufate yagiye muri sitidiyo akora ibihangano ibyo bihangano ntabwo studio ibimuhera ubuntu mm. yatanze amafaranga mm. kugurisha amasede nta caha kirimo mm. ariko tekereza utumiye mu, muhanza akababra ati kugira ngo nze ni miliyoni ebyiri urabanze mm. bashiye kuri konte hanyuma nzaza indirimbo ebyiri ntayo mm. birasa nabi birasa nabi ariko tonzi yanakomoje ku kintu ati n'abapasteri ubwabo bafite n'umushahara bahembwa buri kwezi kugira ngo bakore ka kazi kabo ku kibo batabikorera ubuntu nk'uko muvuga ko umuririmbyi yakabaye abikorera ubwitange abikorera ivuga butumwe ntabwo abapasiteri bahembwa sintekereza ko sinjya na… ubu tunzi yanatanze urugero ati dufite ababyeyi barahari abapasteri bahembwa ko bayatanzwe urugero noneho ko barahari ati dufite n'ababyeyi babapasiteri kandi barahembwa ukwezi si birashoboka ko bahembwa wowe ntabwo uhembwa ngewe ntabwo mpembwa ntabwo mpembwa ndumupasitiri udahembwa dukora nk'umuhamagaro ndumu misiyoneri hanyuma abahembwa nibaza ko ari nta kosa bakora kuko biyeguriye gukora uwo murimo ijana ku ijana nta kindi bakora niba baririmbye nabo biye bashobora kwinjira mu muhamagaro muri ubwo buryo bakwiye guhembwa na igurize ariko niba batumiwe ntabwo bakwiye gukabya ibiciro nk’aho ari mbese ngira ngo babashaka gukuramo ikirarane ayo batabahaye indi minsi yose bahita bashaka kugaruza reka twari twinjize isa mu kiganiro isa kuri wowe mu by'ukuri wavuze ko buri wese wabikora nka bizinesi utabikora nka bizinesi nta kibazo kirimo ariko wumvise icyo pasiteri yagarutseho n'icyo tonzi yagarutseho wemena agira ngo ubanze ugire ikibuga ku byo bavuze muri rusange muri rusange bose bari mukuri bitewe na pozisiyo y'umuntu yuko abyumva ariko kuri ni uko tugomba kugendera kuri biriya koko twese turi hano nk'abakirisito njye muramba barandaza kugenda nifashe cyane bibiriya ko niyo tugenderaho ni ukuvuga ngo kugeza mu minsi ya none cyangwa se igihe ubutumwa bwiza bwatangiriye bwatangiriye kuri iyi si ubutumwa bwiza butangirwa ubuntu ariko kugira ngo bugerweho cyangwa se kugira ngo bubashe kugera aho bubasha kugera bukeneye ibintu biwutwara bikeneye imodoka cyangwa se ikigare kibutwara mu yandi magambo iyo dutanze iyo tuvuga kuri ibi bintu byerekeranye n'ivugabutumwa twibaza kuri yesu kirisito nk'umwami wacu twemera twese ko turi hano turamugenderaho turamubona aza mwisi turamubona atangiye ivugabutumwa ku myaka mirongo itatu atangira ivugabutumwa yahamagaye abantu yabanje kugenda yegereza abantu bamwe mu yo biyegereje hari abari bafite imirimo igiye itandukanye muri abo ngabo harimo abitwa barutoro mayo harimo ba Petero harimo ba yohana harimo abantu benshi bari bafite fonkisiyo ibintu bakoraga bose ariko uravuga bati muze twiyunge n'umwami wacu Yesu isukirisito bamwe bari batarana mu igihe kimwe kiza kugera batangira kugenda bamuha ishuri bati iyi imana twakurikiye ni ngombwa ko tubana nayo babana nayo ariko ntabwo ntabwo ibiryo bya ntabwo umana uzamanuka ngo zibasange ku butaka haramubiza yudeya n'ahandi bagenaga babwiriza icyo gihe bari bafite ye yari riyuda isikarioti ye ni niwe muntu wari ufite uruhago hari uhago yabaga afite hari amafaranga bashyiragamo ntitujya mu butumwa bwiza bwa isukurisite ubwo bwanditswe n'umugabo witwa ruka uyu ni umugabo w'umudogiteri wakurikiraniraga hafi bya isukurisite uwageze wageze wahindurwa n'inyigisho ye ni imwe mu mavanjiri yanditse mu bice umunani kuva ku murongo wa mbere hatubwira ko ngo yagiye mu birorero akira yigisha ubwo yagendaga yigisha ngo hari bamwe mu bagendaga bamufasha tubona bamwe mu ba ba yesu aho ngaho ni abagore batatu ndetse n'abandi bibiriya itabasha kurondora aho baravuga bavuga yowana mukakuza igisonga cya Herode cyangwa se uwo bita joana

ushobora ahubwo kuba byaba intanda yo kutawukora neza kuko minisiteri y'imana ikeneye amafaranga ntitujya ku gihe cya paul paul yandikira abakorino tubona ko ari umugabo wahamagawe kandi igihe kimwe yitwa gasa yari umugabo ukomeye cyane muri leta y'abaromani muri leta yariyo icyo gihe ni umugabo wari warizehereza amategeko afite amadokitora menshi cyane imana imuhamagaye aza kureka akazi ka leta areka akazi ka leta aravuga ati rero si byiza ko njya nkareka ngo ndemerere bene data ngo bamfashe datangobanfashe ajya kubaha amahema amahema arwana na yo arayaboha agera abona birimo birabangamira minisiteri y'ivugabutumwa yandikiye abakora ino urwandiko rwa mbere arababwira ngo mwibuke ko n'umwami wacu Yesu kirisito ngo yavuze ngo umuvugabutumwa cyangwa se utanga ubutumwa akeneye kubeshwaho nabwo icyo ni icyanditswe Uh, ni ukubuga ko rero amafaranga arakenewe arakenewe muri iyi minisiteri cyangwa se muri uyu muhamagara w'abaririmbyi bakora nk'uko mm -hmm. itorero dukeneye kubaka ayo mapave nimba batusabye ngo mugomba gusengera ahantu heza dukeneye n'umuririmbyi rohoye kugira ngo ibiri ahantu heza atangire kwandika gu, gu, indirimbo nziza

mu rugo nta kigenda umwana bamwirukanye nta mbaraga bafite mu ivuga butumwenda n'abavuga butumwakoze imana badukurikiye barabyumva n'umuhanzi rero ntabwo ushobora kuza inkweto zawe zatobotse zivoma amazi ngo ujye kuri stage hari umuhanzi umwe twigeze kugana ko twe tubibamo mu buzima bwa buri munsi ba gosipo beshi turabizi baranabyemera bisibye ko badapfa kubyera wenda nacyo twaza kukirebera turakigeraho arambwira ati isa biragoye biragoye kubwira abantu ngo imana umugisha. guhesha -gu abantu umugisha nawe wumva muri wowe ufite mm. numva mm. Upa, konseri, yafuba, shura, umva, ni cyane ni byiza ko niyo niyone muri onse zaba bahanzi ndisura ubupaiobzmana afite onse muminsi yavuba ngomba kugura tike nkishyura nkumva ko kumuteza imbere nosema gukina ibihangano bye no kumufasha ariko nkumva mzafite konseri nduganindabo wambere none uravuga aho umuhanzi nk'undi muvugabutumwa wese yagakwiye kugira icyo abona kugira ngo nanandika n'indirimbo yandika indirimbo nziza ubwo umuzeho wose mbona aratoza arasutse araza akubwiye nawewe bitameze neza kwandika indirimbo bishobora kuba bigorana ariko ugasanga abavugabutumwa bo baravuga ko bamwe mu ba bamwe mu bayobozi b'amadini abavuga ko umuhanzi adakwiye kuba arwanira amafaranga akora uyu muziki ukubonye no kwiyikundahe cyangwa adashaka ayo biterwa n'iki wowe ubana na bo kuki abapasiteri bamwe mu bayobozi b'amadini bakorera amafaranga harimo ibintu no byinshi cyane reka ngerageze kuvuga kuri bibiri mm. icya mbere nuko no hatangira kuzaho uh, gestion de succes niko bakona kubi cyangwa se ah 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 fayimu manajimenti hari igihe umuhanzi akura agasumba umupasteri nimba asengera mu itorero ikisi ugasanga ngo rya torero rya kanaka batangiye kuvuga umuhanzi rya torero ry'umuhanzi runaka eh pasiteri agatangira kumva ntabwo ari kwimva ni umwana wazamutse ejo bundi muri woshiputimu amureba atangiye kugira izina ribyibushye kurenza iryaho mupasteri rimaze imyaka mirongo itatu ni umwana wazamutse gutyo ako kantu kakazamo bagatangira kujya basingiza umuhanzi gutyo gutyo ikindi kintu wenda kusingawenda no. no. ah, ukikari ah. uko <laughs> kumubuza gukorera amafaranga se bizagabanya bwa busitari bwe biri muri buri mu gihe gisa naho biri kumukasa mukasa cyane yatangiye kumwiyenzaho atangiye ibintu nk'ibyo ngibyo hari uburyo rimwe na rimwe ntanabimusobanure neza ikindi wenda reka gite kitujyana kuri icyo ikindi nanone hari igihe nk'umubyeyi avuga ati uyu mwana amafaranga ashobora kuzamugwisha ashobora kumubera imbogamizi ariko nanone yakagombye kubimubwira mu buryo bwiza we ikibazo azamwereka ko amafaranga ari ikibazo kandi amafaranga ni umukozi w'imana amafaranga ni umwe mu bakozi b'imana bakomeye muri iyi si ya none kandi byagiye bigaragara mu binyejana bitandukanye ni uko nyine wenda muri kontegisite yacu mu gihugu wenda cyacu n'ibindi bihugu nka bikeye nka bibiri duturanye usanga iki kintu ntabwo baracyumva ko umuhanzi gaspo singer ashobora kugeneretinga amafaranga tuzabanze hanze nka badone muntu ubu kumuzana mu rwanda bihagaze miliyoni zigera muri mirongo inani ba sinaci bagiye kuza mu miliyoni mirongo ariko abona abakozi b'imana baririmba ni imwe mu bantu mbona baririmba njya nkurikira amavidewo menshi cyane bye ukabona ibimuga birahagurutse tujye tuvuga ngo wari waririmba gutya ngo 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 ubumuga abafite ubumuga ukabona barahagurutse ubumuga burakiza harimo ibyo bintu ntunze uwubona ari iki kibitera mu by'ukuri kuba abavugabutumwa bamwe abayobozi b'amatorero bo babashika amakuru ati nta muhanzi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza imana ukwiye kubibyaza amafaranga bakanabihagararaho cyane kugira ngo hari naho nzi bagiye bahagarika bamwe mu bahanzi ngo ni uko basa bari gukora bizinesi njye mbibona nk'imyumvire iri hasi nkanabibona nanone nk'ubwo bwoba ubwoba bwo kuba umuntu atisobanukiwe akabangamira mugenzi mm. we kuko si ntekereza yuko umubyeyi wese iya afite umwana niryajambo ry'imana ivuga ngo ese umwana yagusaba umutsima ukamuhibuye mm. yagusaba ya umugaha tukamuha inzoka abana bacu bo mu mubiri tubasha bashyira mu mashuri meza ku kubaha ibyo bifuza byose kuki umwana wewo mu mwuka wumva ko a ugomba kurwara bwake mm. ukumva yuko agomba kuza ugakora kariyeri yose mm -hmm. yeah. ukamara imyaka mirong itatu rega muri realite twihereho t kujya kuvuga abandi twivuge ukamara muri kariyeri uri muri nini nini fite ubushobozi ukaa aiw muntu mu ishuri bakwirukanira minerivar mm. ukabaho uriumuntu udafite imibereho muri famiiy bagufata nk'umuntu udafite none ukabona uri umuntu uri aho ngaho hari ahantu tujya mu minsi yashize twigeze kujya abahanzi bari muri fandarizingi batugeze ku cyiciro cy'abahanzi ngo abo mubare badufata nk'abantu bari aho baguwe ku bintu by'amafaranga ntacyo ntacyo tuvuze tukibaza ese umuntu n'imana yaramuhaye ubwo bushobozi kubera icyo utabikoresha neza kandi nanone bikakubeshaho kuko kuko hari ikintu twanga kuvuga ngo mbibonamo ni ugutinya ubusa ngo gukora amafaranga se ni icyaha ahubwo ungize imana nkabona akazi keza kanyubahisha kandi kakava amafaranga nkabasha kugira uruhare mu kubaka itororo rya nyi igatanga icya cumi gafasha abakene baririmo gafasha n'umuryango wanjye nanjye ubwanjye nkifashe ariko sinubukuna ngita n'ubumuga kuba ufite icyo ushoboye ntugikoreshe kubera imyumvire ugasanga umuntu aratinya kugendana n'undi ubu turi mu ntambara z'umuntu ushobora kuba ari umuririmbyi twese turi muri gosipo umuntu akaba atagendana n'undi muririmbyi kubera abashumbi akavuga ati uriya muntu asengera uramenye uriya muntu si uwacu uriya muntu ibyo ni ibiki ntekereza ko hari umuhanga wavuze ngo identité mm. uh, cyangwa se talent mm. nta identité igira mm. as long as uyikora ukora neza kuko njya nkunda kubitangaho urugero uyu munsi iyo tugiye kuvuga ngo hari abacuruzi uyu munsi dufite nabapasiteri baba muri asosiyasiyo y'abapasteri nuko bayita niba ari nyinshi urumva abantu bahuje umwuga bakishyira hamwe kugira ngo biteze imbere uyu munsi turavuga ngo abagore bakora uduseke bishyire hamwe ariko ugeze mu baririmbyi ntibishoboka kubera ko twajwemo twajemo ikintu kidutandukanye kurusha iki twubaka mwagishyizwemo n'andi baradutandukanyije uyu munsi turakora amaguru abadamu bakora gosipeli muze twishyire hamwe turwanye turindane turindane dukore indirimbo nka sapotingi gabyi sapotingi aline dayana twese twishyire hamwe umupasteri wundi akamukura turamenye ntukagendane naka dore po uriya muntu yarataye ugasanga donke bari kutwambura imbaraga biciye muri burande kandi ikiduhuza ari ya mpano ahubwo njye nkumva umubyeyi mwiza niba hari uko ntitwara neza ese wari ansanze urahabwira uti wenda atonze ahangaha gutya hano wagakombyekugira gute reka mbya bimenya ko turi mu gihugu cya turi generasiyo ya nyuma ya jenoside umuntu wese yisanze ariko uriya wese ari kwiyubaka uyu munsi rero umuntu ashobora kuba

ni nk'abantu bari gufata ni ya burandi yatugiye kuba ari rimbyi ni ikintu kidahabwa agaciro bitewe n'uko twitwaye muri sosiyete uyu munsi umubyeyi iyo umwana avuze ati ndashaka kuba wenda se enjennyeri cyangwa amusapotinga ku mwana iyo avuze ngo ngiye kuba umuririmbyi ubu ngubu avuga ati ye baba data we ndagowe kubera iki ni impano imwe ikomeye ariko satani arwanya kubera ko abantu abaririmbyi turabona bafite imbaraga ibaze nawe iyi si itarimo indirimbo jya mu bwe butarimo indirimbo jya mu kiyo kitarimo indirimbo jya muri cac itarimo indirimbo umubwire ukuntu iyi isi yamera ariko kubera ko satani ari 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 ofisi ye azi ko turi abanyembaraga aturwaniriza muri izo ntago nabyo iti ngendo bitakiza muri ibyo bitekerezo mu bumenyi buke cyangwa se hari n'abantu baba babizi ariko akakurwanya kubera ko avuga ati uyu muntu w'umunyembaraga reka uyu munsi tuzi umwami umwami warwanyije dawidi sawuri yarwanyije yari umwami ariko dawidi yacuranga umwami agafuha ukabona namwe bivuze ko hari abakozi b'imana bafuhira eee ngwiki ngendagurugero hari umupasiteri nigeze kugira mfite konseri nini ndamubwira ko akunda ntugenda ukabwira umubyeyi wawe muntu ukanamubwira gahunda zose uko zimeze ibi turi kubivuga niba dushaka ko ikintu gikira tubivuge cyane ugasanga bamuhanze ugiye gutumira we aramushaka havuga ati uyu mwana agiye ku haba ukamuha ayidi iventi umwana agiye gukora ari andami ubwo se ko agiye kunjya hiti ugasanga wa muririmbyi aciye inyuma agiye kumubwira ati ntuzaze ugasanga we mu giterane aramushaka akavuga ati umwana wanjye niba agiye kuzana umuririmbyi nge ntaratumira ugasanga murimo murarwanira sigisi ukibaza se umubyeyi si ubu ubu si uyu ni umubyeyi koko nge ntago nakwita umuntu icyo atari cyo uri umubyeyi wanjye gute ntuzahomba ntuze uko mbayeho ahubwo urantegera ku murimo ndikwihangira ukaza ukahamenera aho rero niho handi ujya kuruka umwana n'umubyeyi barimo basiteri mu by'ukuri atari urwango ariko buri wese ari kwirwanaho atonze ati mwebwe aba basiteri muba mushaka ko ari mwe muhama kuri sigise mugira sigise kurusha uko abahanzi bayanakoresheje imbugongo kurya hiti ugasanga mwitwaje icyo kintu mugashaka kubakumira ntibakorere amafaranga ntibagire gutya iki kintu ntakivuga iki kirahari muri bagenzi bawe urakoze ntabwo ntahakana ko bidahari ariko tonzi wumvise ukuntu yavuze yavuze nk'ufite ibikomere byinshi bivuze ko iyo ukwije imyaka makumyabiri na ukabona wicumbikira ubuzima bugoye uhita ujya gushaka amafaranga cyangwa se niba umupasitiri abonye muri wo muragwanira nyine hiti witure ukuntu wabigenza ntekereza ko yaba pasitiri yaba umuririmbyi umuntu wese ujya muri gosipo agamije inyungu uwo muntu ntabwo nemeranywa nawe ntabwo biri bibirike hanyuma ikintu nemera ni iki uretse gatoya ntabwo ibyo bintu nta hantu biri muri bibi biriya ko umuntu yajya muri goospo agamije inyungu ahubwo se niba ujya mu nkuru nziza nta nyungu ufite inyungu zo gutuma abantu bakizwa gusa bakora ikintu kitagira inyungu nta cyintu naryo ntacyo ntacyo ntabwo twa twa turi mu kiganza kivuga ubucuruzi niba umuntu ashinga itorero agamije ubucuruzi akajya kuri ingo agamije ubucuruzi ntabwo we ntabwo we yongerewe reka mbabwire ukuntu yabaho aba pasiteri bakwiye uzana ibyapfiriye niyo tonzi yabuze twabuze ababyeyi hanyuma noneho umuntu wese arire ari kugira ngo agere ku byo ashaka kugeraho ariko ntekereza ko niba umuntu ari umuririmbyi muri egerize yarakwiye pasiteri ni wa mbere yakwiye gufata iya mbere mu gushyigikira umuririmbyi iegirize ifite abantu magana atanu igihumbi 1 ni gute bananirwa gufasha umuririmbyi kugera kuri bya bindi bakwiye mm -hmm. kumenya haba n'ibyajya n'uko yambara n'ubuzima e baho ibyo birakorwa ha mu rwanda uh, ntekereza ko bikorwa cyangwa bidakorwa ntabwo mbizi birakorwa tonzi na isa <laughs> ubwo buryo avuga ko ngo egerize yakabaye imenya uwo muririmbyi ikamufasha ikamumenyera ibyo aribyo ntabwo bikorwa ntabwo bikorwa epa umuntu witwa umushumba wawe akwiye kuba ari umuntu wishimana nawe wishimye aba ananana nawe ubabaye ushobora gusengana ushobora kumenera umutima ukamubwira niba waburaye cyangwa se utaburaye mukaba muziranye muri ubwo buzima niba muhurira muri egerize gusa akagucungira ku umpano yawe kuko uzakumufasha kuruhimbi uwo mm. ntabwo ari umushumba wawe mm. ntekereza ko ikibazo kihari ku mu, mubiri mu, wa kristo muri rusange hano nuko abantu benshi barirerahari <laughs> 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 icyanditswe nshaka kugirango twifashishe wenda de ndetse na mushiki wacu tonze aragira icyo adufashaho ariko cyane kirapointinga kuri paster desire turi kumwe ni pawulo yandikiye abakorintu bice icyendo mumirongo a 13 aravuga ngo ntimuzi yuko yasaga n'uwibutsa iri torero ry'i korinto aravugira ngo ntimuzi yuko abakora imirimo yo mu rusengero batungwa n'iby'urusengero ngo kandi abakora imirimo y'igicaniro bakagabana iby'igicaniro mm -hmm. hasi arababwira ngo n'umwami wacu niko yategetse ko abavuga ubutumwa bwiza batungwa n'ubutumwa bwiza niukura ngo rero nimba ba bantu sinzi mm -hmm. ikintu enda ibshaka kuu nib badasan y'canipso baam abahan ukurikije ubunararibonye bwawe abapasitori mubana usanga muri iki gihe babaryamira cyangwa batabaryamirabarikunda uh, cyane reka mm. tugaruke ahandi yigeze kuvuga pasiteri desire nawe yavuze ko ibintu byo gushaka amafaranga bitumwa mwebwe abahanzi muhindaguranya amatorero biza n'isura mbi muri gosipo atonze iki cyo urakivugaho uh -huh. erega itorero ntabwo ari inzu ni abantu kenshi bakunda gufata brand nk'inzu umukesitu ni inge dukunda turi gutinda cyane kuri burandi aho gutinda kuri nge yewe ntago najya kwamamariza uruganda runaka ntarya ku byarwo ndi umwana mu rugo muraryamwe none se nyine, umwana wese impamvu umuhindaguranya ni uko barya guhindaguranya simba nta nubwo nabyita guhindaguranya kuko ni kampani zimwe zose ziravuga imana umuntu wese afite uburenganzira uyu munsi uko uyu munsi batamvuga ko nagiye kwiga muri Yeri uyu munsi ngasanga ari na masomo yawe si meza nkajya muri irini nkajya nkajya he byagira muri egerizi ugasanga umuntu baramukumiriye baramugundiye kandi bose niba bose bigisha yesu kandi akaba koko ariyo mishoni kuki barwanira abakirisitu we igisha umuntu ntatanyurwa ajya ahandi ariko biwe kuba inkubitisha unyereka yuko ngo ndazerera cyangwa se ndakora gute Erega abajye bamenya hari imyaka mbana arabayeho ni myaka nyiri mutoya ariko ngo nyiri umwana muto nakoraga ibyugana butakomaze gukura gukura se ni, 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 ni uri kubona rearite ukayiuz h ninutioakafit wauunt ubuzima bweenaidanitorerohahant mm -hmm. ni, ko inyigisho zaho zitari kukubaka mm -hmm. kuba umuntu yakwimuka ari, ari murwego kugira kugirang atere imbere ngesi mbibonao imbogamizi mm -hmm. ahubwo mbibona nka acivment mm -hmm. uyu munsi umukinnyi wari hoa kubona neza akajya muri apl bitewe nuko ya yeah, ntabwo numva ko kugundira idini rimwe ari byo bivuga ko umuntu yakiranutse cyangwa yaciye ibintu ahubwo imbuto wera nikikuvam Ni Ni bivuze rko abahanzi kuba bashobora kuba bahindaguranya amadini nab arikujya gushakaho byibuze babaho neza ari nkawe se wowe uracuranga mu rusengero pasiteri ahora mu ndege mm -hmm. abana be bigahehe bahora mm -hmm. mu biterane by'amamiliyoni uri umucuranzi waho uba mu manegeko aho ngaho imvura yagusenyeyeho ntugire umwenda ntugire iki ubonye ahantu aha tuba aba realisite tujye mu buzima baraguhamagaye bati hari ahantu baguhaga bitanu sibyo ubonye ahantu baguha ibihumbi ijana ubwo wowe wajya kandi bose baravuga imana ikibazo gihari ubwo si uko namwe mushaka kureshya n'abayobozi b'amatorero nta byo kureshya tujye mu buzima ubu ubuzima buradutegeka igihugu buradutegeka uyu munsi nshaka kuza nkakwiyemera ngo ndakize ariko reyarite ntabwo ashobora kukubeshya niba naburaye cyangwa abwirirwa nkakwemera ko nariye ejo nzago hasi kubera isereri ni mpamvu ahubwo twashaka uwuhe muti kugira ngo umuntu abashe kuba sefu ahantu ari niba umuntu afite agaciro ahantu afatwe neza ariko kuba navuga ngo umucuranzi avuye muri iri torero kubera ko yafashwe nawe akajya muri rindi ahubwo uwo muhanzi uwo mu mucuranzi areba kure hari icyo twigeze gushaka ko muzoka rikijyanye n'uko n'ubwo ubivuga gutya ugaragaza ko abahanzi bakwiye kuba babona amafaranga bakabaho abenshi barabitekereza yewe mwana aganira gutya muri ibabira ko ati rwose ngewe uyu muziki wa icyo wogosipa ntukuyemo amafaranga cyaba ari ikibazo akakwereka ko afite inyota yo kubyaza amafaranga ariko yajya mu ruhame yaza nk'aho kuri mikoro akabuga ati weya njyewe mbikora kugira ngo ntambutse ubutumwa bwiza ubwoba bw'iki bati iny'iki muratinya basumba murabatinya iny'iki mbo impamvu niyamwiyumvire nakubwiye reka reka tujye mu bigaragara dufate wenda kuva za mirongo icyenda na kane ayo kugezaho hari abahanzi bagiye bagaragara sibyo hari amakora y uyu munsi ugiye kureba mu buzima busanzwe wariririmbye barihe ugiye kubaza buri muntu wese ukareba icyatumye atazi uko amavuta yabuze niya mafaranga yabuze umuhanzi agakomera agakomera e yagera mu myaka yo gushaka akabona ee agomba gushakisha ubundi buzima akajya gukorera kampani runaka cyangwa se akajya gucuruza atari kubera yuko kwa ko kuririmba niho hantu yifuzaga kuba yabonera ubushobozi ariko kubera ya myumvire mbese niba uri muri rusengero ruma pasitereka afite abantu babiri abona buri cyumweru akababwira ati ntibaka abaririmbyi bagacuruza niba akagerererega bari ahantu nabo bafite pawa ba bantu bose bari andayu icyo uvuze barakemera uyu munsi pasitere akakubwira ati umva waza kumwihuta wenda pasiteri nawe njye mvitasiyo mu giteraniro nakati sinjyaka uzajya kurimba hariya hantu uriya mupasiteri ntabwo tukumvikana kandi bari bagiye kukwera nk'ibihumbi magana atanu ukabura urabiretse warangiza byatera agobab rikakuzaho none ugasanga umuntu yarajundamye ntashobora kuba yavuga poyinte doviye atinya kuba yagirana ikibazo n'umushumba ariko mu by'ukuri imbere yarashize isaba ubona biterwa n'icyo kintu cyo kuba mushaka abahanzi batinya kwerura ngo avuge atigewe uyu muziki icyo ndawukora ugomba kuntunga ndabirebera muri kontekst y'igihugu cyacu mu byerekeranye n'ivugabutumwa gusobanukirwa kugira iyo mantalite yo gusobanukirwa icyo kintu k'umuhanzi byonyine ni nayo mpamvu turi muri iki kiganiro nk'ikingiki kandi abizi ko hari umusaruro kiri busige ni ukuvuga ngo abahanzi kugeza n'ubu ngubu bifatanyije cyangwa se bafatanyije n'abapasiteri babo bashumba aba ababyeyi babo babarera ntabwo barabasha guhuza iki kintu niyo mpamvu ubona abahanzi bitewe n'uburyo abapasiteri babubwiye cyangwa se abashumba babo barabakanze babereka ko gukorera imana uririmbira imana ariko ugakoresha ya mpano yawe kugira ngo inagutunge bidashoboka ahubwo icyo gihe uba waguye uba wayobye ariko byagiye bishoboka mu bihugu bigiye bitandukanye kandi twifashe na bibiriya twabibonye ingero ni nyinshi cyane muri bibiliya z'abantu bagiye batungwa n'impano yabo n'abahanuzi na none na kera nuko tuba bigarutse mu myaka magana mbere yo kuza kwa Yesu abahanuzi ba yesi aya bose ntabwo wajyaga kubareba nta kintu bashyiriye wayoboye ugiraga ituro ushyire umuhanu umuhanuzi kimwe n'abahanzi rero mu gihe wenda mu gihe dawidi yashobora kuba yacuranga inanga neza hari uburyo wenda asa yari kuba yamureba cyangwa se n'abandi baririmbyi bari icyo gihe nka ba miliyari udusuye mu myaka ya kera nuko hari uburyo hari uburyo bubohaga bafatwaga nabo bagahabwa agaciro mu gihugu cyacu rero byerekeye n'amatorero usanga ubushumba cyangwa se byerekeranye n'abashumba baragiye hejuru cyane batsikamira abahanzi kandi mu bihugu aho byashobotse aho umuhanzi atunzwe na gosipo aba abapasitori aba bagiye babigiramo uruhare bagiye babigiramo uruhare hari uyu muhanzi ugiye kuza witwa osinachkal mm. no hoim zo ndirimbo zose ziye zitandukanye za weyimeka ni umuririmbyi mwiza twamugarutseho ariko ni umuririmbyi wagiye ubifashwamo n'itorero pastor we chris oya kilome ni umupasiteri wabumee mumenta mwiza turafite ingero hano muri za tanzania za kenya aho abahanzi baje bazamuka babifashijwemo n'amatorero n'abahanzi mem na church gahaguruka ikagufasha ariko ubu ng muhanzi arahaguruka ahubwo aho mu itorero urye bakaba bo bamurwanya mm nk'ibitero bibiri itorero rikunda kugira ni ibitero hari extano hakaba na intano mm. igitero rero kiri intano nicyo gitera ibyo ngibyo ba bantu bo mu itorero musenga n'aba na bantu bo muri kommunata cretiene batari kumva ko wa muntu ashobora kumeka ingamani ue iziimby eza mig man kandi babayeho kandi ibyo ntibibagwisha mm. hari abantu bagirango amafaranga ashobora kugwisha abahanzi mm. n'ubundi wakagombye kugwa ykagombye no kuwa tmurusengero kugeze ubu niho abantu bakirira cyane ni naho banakomerekera cyaneia kristo bakamwakira bagakomera mu mana ariko ari n'abandi bahuriramo n'ibikomere bahoramo n'ibikomotse tugeze abantu bagwa se bari abakozi b'imana barabaririmbyi bari abavugabutumwa barabahanze kugira ngo ngo abavugabutumwa na bamwe na bamwe bagiye banagwa bitewe n'uko hari amatora amwe n'amwe atabasha kwicara ku bavugabutumwa ngo abone umwana ufite impano batangire kumwegera bamubwire bati itware neza gutya bigenze gutya na gutya kimwe n'umuhanzi iyo umuhanzi azamutse ahita abanya kamwe akumva ari bose kubera icyo aba bose she or he fills alone kuko uwa mupasteri ahita amwidetasha kugira ngo amwegere kugira ngo amuyobore muri ya mpanu dusohoza rero hakorwa iki kugira ngo iki kintu gihinduke muragaragaza ko ari ikintu cy'ingenzi umukozi w'imana uririmba agomba kubona amafaranga mu by'ukuri hakorwa iki kuri mwe mbereye kuri tondi ndaza kugera kuri pasiteri nyuma icyakorwa ni rya jambo tugendere ku ijambo ry'imana ukunde mugenzi we nk'uko yikunda kuko ushaka kurya n'intu ushaka kurya ushaka kubaho neza ngenzi nshyushya kubaho neza nta n'umuntu wakumenya ko ushobora kwimenya ibyo ari byo niba umubyeyi umubyeyi n'umwana wakuvuye mu nda ntimushobora gusa ahubwo ureba za valer ziri mu mwana wawe ukazikipinga ukareba icyo umwana ashoboye ukakigayidinga numva nk'ababyeyi bacu kuko itorero ni umuryango ntawe utazi ko uca ari ikintu cyiza ariko noneho uba umuryango mu bwumvikane urimo kwifurizanya buri wese yumve ko yafasha mugenzi we ariko uyu mwanya ntiwumve niba uri umushumbumve ko ari iwawe wumve ko ari wawe ugomba umuntu uza gusenga ari uko hari umuntu uri butere imbere ari uwo wemeye niba ukorera imana koresha urwo rukundo niba ndi umwana mu itorero niba nitwaye nabi unywe nk'umubyeyi unyereke noneho ni umurongo ugenderwa we kujyaho runtega ugiye kuwunca amatwi ariko utanyereka n'inzira dezire we yavuze ko ndashaka ukivugaho nacyo yavuze ko hari uburyo mushobora kubonamo amafaranga mpeshejwe umugisha atarugushyiraho ibiciro ngo uvuge ngo bitagenze gutya ntagombye Erega buriya cace niho hantu hari n'amafaranga kuko twebwe dufite amahirwe ubundi baririmbye bagosipo niho bakagombye gukira kuko twebwe dufite pubulike duhorana nayo yo dufiteho abantu tubana nabo ducururijwe ibihangano byacu mu mayigirizi tukaba wakore igitaramo kikaba poromotedi n'amacace yose ariko haracyariho rimiti n'ibyo nakubwiye ngo n'amacacu ubwayo ntakorane hagati yabo nabo ubwo wabona ihiti umwe aravuga ati niba usengera aha niba ushobora gukorana ko abashumbana bwabo bafitanye amakimbirane rero twe tukumva nk'abaririmbyi twebwe nta mupaka twifuza turashaka niba ndi umuririmbyi ukora gosipeli nkafite indangagaciro ube umuririmbyi w'umukristo kandi ushobora kuba wakora ahantu hose wemerwe kandi dufatanye ibyo bidutandukanya tubisenye yamacede tuyagurishe wa muntu mu rusengero ahabwe iyo iyo platfomu ayikore niba habonetse n'ama opotunite mu makwe amakwe arimo amafaranga ariko uyu munsi bijya bimbabaza amakwe ya bakirisitu

niba ni kandi ukukura unyerekana ukakugenderamo wowe urambuze umuntu ejo nkabona muri kumwe gusa ubwo undi mwana ubwumva nigenza abigenza gute nzirwanaho yega pasiteri ubona hakorwa ikimubyiguzi uravuga ko udashyigikiye amatorero aryamira abahanzi ariko nanone ukavuga ko utemera umuhanzi wabikora nk'ubucuruzi Yes ntabwo nemera umuhanzi yabikora nk'ubucuruzi kimwe n'umu ujya gushinga itorero agamije ubucuruzi ntabwo nemeranywa nabyo gusa abapasiteri n'abahanzi bakwiye kwicarana abapaseri bakumva ko bagomba kuba ababyeyi babahanze hanyuma abahanzi nabo ntibakore muri roberi yo kwigomeka ahubwo bakaba abana mu rugo hanyuma akaba umwana mu rugo uvuga ko atagomba gucuruza azabeshwaho n'iki muri rwa rugo azabaho ati mu rugo hari byose mu rugo kwa data hari byose niho utonzi n'ibyarangije kuvuga hari amafaranga hari abantu bahorana nabo nta muntu yasonza ari muri egerize ntabwo bibaho ahubwo ni uko habaho kwikunda ntekereza ko bicaranye bakaganira abashamire babanza kurera impano reka hari n'umuhanzi ugira gutya kuko nyine yakubiswe n'inzara agahita aririmba indirimbo imwe gusa itaragera n'ahantu hose agahita aba umusitari utari ubundi kubona umusitari barabikorera ntekereza ko impano zikwiye kuregwa abapasiteri bakicarana n'abahanzi abahanzi ntibagiye gushakisha mu buryo buta ubona budasa neza nka butatu busa neza ubona bakwiye gushakishirizamo kandi wifashijwemo n'abashumbanubuye ishambere ni uko ishambere ni uko bakwiye kurera impano zabo hanyuma bakamugeza ku rwego aririmba nyine rumwe bahuze bavuga ruri rusobanutse ibihangano byabo bakabigiriza zikabigurisha umupasiri akabwira abantu bari muri girize gutera inkunga umuhanzi ntekereza ko atazandavura isa wubona hakorwa iki wamuhanzi wavuze ko agomba kubaho uh, kandi agakuza impano ye ko ari iyo afite mu mufuka uh, ariko bikaba hari muri iki gihe wagaragaje ko abashumba hano mu rwanda batabyifuza bamwe muri bo batabyifuza ntakwiye gukorwa iki ngo bose bakomeze gukora murimo kandi n'umuririmbyi nu ukora kuba. abashe kubaho abashumba bahindure imyumvire cyane ko ni ababyeyi batubyaye ba, ba, bamwe